Oh yes, reka dukomereze no twagarukiye ubushize, ari nako twari turimo turasiga umukobwa Jiao Jiao arimo ariyongoza Rini, akamubwira ati: "Se basi hari ikintu nagufasha?" Undi akamubwira ati: "Reka reka." Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Se basi waza nkakwereka ahantu umukobwa agiye?" Ubwo nyine niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Waza nkajya kukwereka ahantu ye yaba yerekeye?" Undi nawe ntabwo yari kuzuyaza, yaratangiye ati: "Nta kibazo, itugenda." Ariko dore undi kuntu yatangiye kuba yamureba, ugatangira kuba wamenya ko nta cyiza yifuza. Dore ni uko nguko yamurebye. Ni aho ngaho twasoreje ku munsi w'ejo. Ariko mbere y'uko dukomeza, reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video uri kuyibona iramutse iri kugushimisha. Ntibagirwe kuba wakora kuri like. Dore umukobwa ni uko nguko yazanye n'umusore, ariko umusore yaje yitegereza ahantu umukobwa yaba aherereye cyangwa se yaba ari. Undi nawe yatangiye kuba yakwigwingiza ati: "Hoya, itayari." Dore gutangira kuba yamuyambira, akamubwira ati: "Mr Rini we, ni ukuri ndumva kuba nagufata ari byiza cyane kabisa. Ndimo ndumva nakabaye muri kano kanya ndimo ndagufata kuko uri umusore mwiza." Umusore agatangira kuba yamwishikuza, amubwira ategezwayo: "Mbiswa, ndakwiyamye niba utazi kuba wakikontorora." Ngendagira ngo mbe nabikubwira ati: "Miss Jiawe, ikontorora, ikontorore wowe ubwawe." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Se ko ntabishaka, ko ndashaka kuba nakikontorora, ko ntabishaka?" Ubwo yatangiye kuba yamubwira ati: "Mr Rini we, ni ukuri wimbwira gutyo kuko ndabizi nawe urimo uranshaka, cyangwa se nawe urimo uransabwa, urimo urandeba nawe ukumva urimo uranshaka. Ni ukuri imisemburo irimo iradushaka twese. Ahubwo hindukira nkwereke." Uwo ni umukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Hindukira nkwereke." Umusore nawe ntiyazuyaje, yahise ahindukira nk'uko umukobwa bimubwiye, ahita amubwira ati: "Ni iki ibi nibyo unzaniye ahangaha? Ko wari umbwiye ngo uje kunyereka ahantu umukobwa ari, ibi ngibi nibyo wari ushatse kuba wanyereka? Mbwira, mbwira niba ngibi washakaga kuba wanyereka." "Yewe Jiawe Jiawe, ese ubundi urimo uragenzwa n'iki? Ni amafaranga unshakaho cyangwa ni njye urimo urashaka? Muri makeya ni iki kintu urimo uranshakaho? Ni amafaranga? Ni ibiki?" Umukobwa nyine yatangiye kuba yareba, ariko agatangira kuba yareba, akareba umukungu. Umuhungu nawe agatangira ati: "Sinakekaga ko ibi bintu wabikora." Agiye kugenda, umukobwa yaramukuriye ati: "Ariko nawe hoya, waretse kuba wagenda koko, wakumvishije ibintu ndimo ndashaka kuba nakubwira?" Ubwo umusore nawe nuko nguko yarebye umukobwa, agatangira ati: "Se wanditse nkagenda, wandika nkaba nakigendera niba nta kibazo, ukareka kuba wakigira gutya, ko mbona bitagukwiriye? Ibi bintu urimo urikora muri kano kanya ntabwo bigukwiriye, ndeka nigendere." Undi nawe agatangira ati: "Hoya, ni ukuri ndakwinginze." Dore nuko nguko yaje ahita amukora ku ikoti, ariko hari akantu atsikamiye ku kaboko, hari akantu kamwe. Yatangiye kuba yavuga ati: "Ni ukuri ubu ngubu nasigara ute uramutse ugiye muri kano kanya? Ubu ni gute nasigara uramutse ugiye? Ihangane wigenda, ndakwinginze." Umuhungu akavuga ati: "Mva nkubwire, ibo bwa mbere n'ubwa nyuma wunyitwayeho gutya, igerayo, egerayo." Umukobwa nuko nguko yasi bamusunitse. Umusore nta bintu by'imikino, nta gukina n'uno mukobwa ntabyo afite. Undi yatangiye kuba yamubwira ati: "Mr Rini we, ni ukuri wigenda. Ese wakitwaye neza ukaza nkaguhereza icyo umugabo aba akeneye ku mugore, nkakiguhereza?" Nyumvira umukobwa, habe no kuba yakiyubaha. Undi yaratangiye ati: "Yiteho ubwawe nawe, kuko urabona ko ibyo bintu urimo uritwara nawe utazi uburyo urimo uritwaramo, kandi ujye ucunga amagambo uvugana n'abantu. Nizere ko ibyo basi ibyo byumvishije." Umusore nuko nguko yigendeye etayari, nta bintu byinshi ibyo kuba yavugana na Karashika. Yesi yigendera, Karashika nayo yasigaye aho ngaho, ariko nyine barayibwiye tujya wicunga, ntabwo ari ngombwa ko buri wese akunyuza mu ijisho. Umukobwa si ibyo ngibyo bimubwiye iki, cyangwa se ibyo bimufasheho? Reka reka, ibyo ngibyo ntabwo bimufasheho. Dore niko yatangiye kuba yareba, ariko dore gutangira kuba yareba aho ngaho hari akasigaranye. Niba mwibuka neza, hari akantu kari kari ku ikote, byarangiye agashishuye cyangwa se agashikujeho. Etayari yaragafashe arakajyana cyangwa se aragasigarana. Dore nuko nguko byagenze, nta mikino, nta mikino. Dore gutangira kuba yakisetsa, ntumbaze ngo araza kuba yagakoresha iki cyangwa se ngo araza kuba yakamaza iki. We yaragasigaranye tayari, yaje kuba yatangira kuba yakereka abantu bari aho ngaho ati: "Mwabonye ino design? Ngiye rwose nicyo kintu numvaga nagombaga kuba yampa, none yakimpaye byoroheranyije rwose, yankunze ahita akampereza." Nyumvira gutangira kwikina kuri bagenzi be bamwe bakorana, ngo umusore niwe wakamwihereye. Agatangira ati: "Yantakambiye kugeza akampaye." Bagatangira ati: "Jiawe Jiawe, ni ukuri urarenze, urarenze cyane." Ibyo bintu wabikoze gute we? Ibyo bintu ni ukuri wakoze urarenze. Umukobwa yatangiye kuba yakikina ngo kano ka design nyine ngo yakamwatse. Rero abandi nabo bakavuga turarenze, urarenze. Ubwo nuko nguko umusore yazanye n'umukobwa. Umukobwa yatangiye kuba yamushimira ati: "Cyane urakoze kubw'uyu munsi, wakoze cyane kubw'uyu munsi." Umusore nawe agatangira ati: "Oya, ntabwo birarangira, ahubwo uyu munsi nibwo ibintu bigiye kuba byaba byiza. Wiba wanshimira, ni ukuri ndakwinginze miss ye, winyinginga cyangwa se winshimira. Ahubwo se waje tukajyana kuba twarya ibya nimugoroba, cyangwa se tukajya kuba twafata ifunguro rya nimugoroba?" Umukobwa arabyumva, ariko nyine we ntiyumva se niba ari buze kuba yabyemera ikujyana n'umusore ngo bakagenda bagafata ifunguro rya nimugoroba. Tayari umusore nyine arimo aramubwira ati: "Se basi niba nta kibazo, uze nkwereke ahantu tujyana mu karoji cyangwa se mu gahoteli, nkwereke ukuntu ngufatira ifunguro. Ngwino tujyane, ngwino tujyane." Ubwo niko nyine yatangiye kuba yabimubwira ati: "Ngwino tujyane." Umukobwa nawe nuko nguko yatangiye kuba yareba gake gake, pole pole, agatangira kuba yavuga ati: "Iki i?" Ubwo agatangira kuba yatekereza ati: "Ndamutse njyanye nawe muri ako karoji arimo aravuga, ibi bintu se ntibyaba byihuse? Cyangwa se ngewe ko ntari nabipanze, ibi sinari nabipanze, hano batangira kuba bambona nk'umuntu urenze, kandi ibi ngibi simbishaka. Rero ntabwo ndi buze kuba najyana na Rini nana. Reka reka, ibi ngibi ntabwo ngomba kuba nabikora, wapi." Umukobwa nyine niko yatangiye kuba yavuga ati ntabwo agomba kuba yajyana na Rini nana, wapi wapi. Tayari yatangiye kuba yamubwira ati: "Rini we, ni ukuri cyane ndanagushimiye kuri ibi bintu, ariko ndagira ngo mbe nakubwira ati nari mfite ibindi bintu napanze kuba nakora. Ubu ngubu ntabwo byakunda, cyangwa se ubu ngubu ntabwo byaba ari ibyo kuba twajyana. Nari mfite ibindi bintu nari ngiye kuba nakora, ubu ngubu nonaha ntabwo byakunda." Umusore yatangiye kuba yavuga ati: "Yego, none se basi uraba uri wenyine nze ngusange, cyangwa se nze ngukurikire muri ibyo bintu ugiye kuba wajyamo, tube tubirimo turi kumwe?" Ubwo umusore nyine yatangiye kuba nta ribi nabyo, niba nkubangamiye wenda ikindi gihe ntuzambwire hoya cyangwa ntuzampakanire, uzanyemerere. Siko bimeze? Ikindi gihe uzanyemerere tuzabe twajyana. Ubwo umukobwa nawe se amubwira ati: "Kabisa ibyo ngibyo ndabyemeye, ntabwo nzakuburanya, nta nubwo nzaguhakanira." Tayari dore ni uko nguko bahoberanye imbere ya wa mukobwa w'umwanzi wabo. Tayari umukobwa ni uko nguko bayambiranye gake gake, ubona ko ibintu ari ubutamu. Umusore nawe ni uko nguko yahise yihindukira arigendera gake gake. Umukobwa nawe ukabona ko nyine umuhungu amajije kuba yamutsindira. Dore abandi gutangira kuba bareba ati: "Mana yanjye, ibi bintu bibereye aha ngaha se murabyumvishije? Wumvishije ukuntu Rini yari yatuje nyine, ari hasi cyane, arimo aringinga umukobwa ngo bajyane ngo gusangira, cyangwa se ngo bagende mu karoji? Mana yanjye, ibyo bintu ngiye birantunguye cyangwa se birancanze. Uzi abantu baba barimo barifuza kuba basohokana na Rini, none umukobwa arabyanze we? Mbega mbega! Ariko amahirwe kuki atabonekera buri umwe?" Ubwo niko nyine barimo baragenda bajajwa bajajwa, ngati ngo Rini aba nta kibazo na gitoya yifitiye. Tayari ubona ko ibintu bimeze neza, cyangwa se nta kibazo na gitoya bikiri aho ngaho. Abandi bagatangira tuzi se ibindi bintu birenze we, none ukuntu yamusubiragamo cyangwa se ukuntu yabivugaga ngo: "Se basi ngo wakemera tukaba twajyana mu karoji?" Ibyo bintu mwabyumvishije mwebwera? Ubwo nyine niko batangiye kuba bagenda basubiramo ibintu bagendaga bavuga gake gakeya, niko batangiye kugenda babisubiramo ibyo bari barimo baragenda bavuga. Tayari gake gake, ariko umukobwa arimo arabumva ukuntu barimo baragenda bamusubiramo ibintu yaganiraga n'umusore byose, bakagenda babisubiranamo cyangwa se babisubiramo gake gake. Ubwo ni uko undi nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Ariko nanjye ndashaka kuba nabatumira, nkazababwira mukazaza mu rugo iwanjye, nkabereka utuntu twikorera mu rugo. Hari ikibazo?" Abandi barabyumvisha ati: "Iki? Ibyo se koko urashaka kuba wadutumira niba nta kibazo, cyangwa se nta kibazo kuba wadutumiramo?" Undi nawe agatangira ati: "Mfite inzu nini, kuba nakoramo ibitaramo cyangwa se kuba nakoramo ibintu birenze si ibintu byananira. Ahubwo mwebwe mubyemere, niba muri weekend muri free cyangwa se nta kintu muzaba murimo murakora, muzaze tubanze tuhanyuke, tuhatwike, tuhatwike ibintu, tubishyire ku rundi rwego. Hari icyo bitwaye se?" Abandi batangiye kuba bavuga ati: "Nta kibazo kabisa, ibyo ngibyo turabyemeye, turabyemeye, turabyemeye." Tayari dore nuko nguko nyine yatumiye ba bakobwa bakorana ku kazi ngo bazaza aho nyine atuye. Muri weekend niba bazaba bari free cyangwa nta kintu bazaba barimo barakora. Ariko umukobwa yatangiye kuba yavuga ati: "None se yewe, Jiao Jiao agiye kuzaba yabatumira mu nzu yanjye?" Ubwo nyine nicyo kibazo yatangiye kuba yakibaza. Murabyibuka neza ko uyu nguyu yabanjije ku cyangwa se akiri n'umugore we wa mugabo Ziyanga, cyangwa se yabaye umugabo wa Ziyanga, yari umugore wa Ziyanga. Ubwo ngubwo yatangiye kuba yakibaza ati: "Se agiye kuba yabatumira mu nzu yangera?" Umukobwa nicyo kintu arimo aribaza. Tayari dore abandi ni uko nguko baya bakebutse nabo bararebana gake gake ya dore undi gutangira kuba yakiyabonesha pole pole, gake gake gutangira kuba yakiyabonesha, akarangiza akanaseka gake gake, agatangira kuba yavuga ati: "Se ko mbona urakaye cyangwa wabirakariyemo, ko mbona wabibabariyemo, nimeze neza? None se basi niba nawe wifuza ko nagutumira, wazaza nawe nkakubona. Niba wumva ko wacikanwe cyangwa se waburijwemo, nawe uzaze nta kibazo, witabira ibitaramo ibizaba birimo birabera mu rugo. Hari ikibazo?" Dore yaje kuba yamutumira nyine ngo nawe azitabire ibyo birori bizabera mu rugo iwe. Umukobwa nawe ni uko nguko arimo arareba. Tayari ntibyatinze, ni uko nguko umunsi wageze. Tayari gake gake bose baje kuba bajya mu nzu y'uyu mukobwa ngo yabatumiye, Jiao Jiao yabatumiye. None umunsi wari wageze, ariko umukobwa yatangiye kuba yareba ati: "Iki ibi bintu se ko mbona ino nzu atari inzu yanjye?" Nyine arimo arayita inzu yiwe kubera ko nyine yari inzu yiwe, nyine niwe wayibanjijemo. Yatangiye kuba yavuga ati: "Kubera iki Jiao Jiao yaba atuzanye ahangaha? Ni iyihe mipangu cyangwa se ni iki kintu ashaka kuba yagaragaza? Iko mbona atuzanye ahangaha ni ibiki? Bimeze gute?" Umukobwa atangiye kuba yabyibaza. Abandi batangiye kuba bababwira ati: "Murakaza neza mu nzu yanjye, mwese mbahaye ikaze mu nzu yanjye." Umukobwa niko yatangiye kuba yabereka inzu yiwe. Ikumba afite n'ikizu kinini, akagira ikizu kinini. Abandi batangiye kuba bavuga ati: "Mbega uruzu we, mbega uruzu, mbega uruzu! Uru ruzu rwose ni rwiza, ni rwiza cyane." Bose batangiye kuba bakumirwa uruzu afite. Umukobwa ariko agatangira kuba yavuga ati: "Oya, ntimukagire ubwoba rwose, ino nzu ntimukajye muzitiranya. Ngiye buriya ntabwo noroshye kuba nkorera hariya n'ubundi, ni uko atari ukubera ko nabuze akazi, ahubwo ngiye ni uko mba ndenze cyane. Ibi ngibi sibye ko ari ibyo mu rugo, ariko nanjye nzaba nabigira kubera ko nanjye nzaba nagira ibyanjye. Ntimukajye mugira ikibazo, ahubwo muze mujye kuba mwareba mo imbere ukuntu hadekoye cyangwa se ukuntu hatatse, muze kuba mwajya kuhareba ukuntu hitakiye." Ubwo niko yatangiye kuba yavuga ati: "Indi nshuro cyangwa se ikindi gihe nzaba nabafata mbajyane ku nyanja, mubanze mugende mutembere inyanja ya Danji, ya nyanja ya hatari ikora ku bindi bihugu, niyo nzabatemberezamo cyangwa se niyo nzabatemberezaho mbajyaneho, ibintu bibe byaba byiza." Umukobwa arimo arikina akaniyemera. Abandi batangiye kuba bavuga ati: "Ku nyanja ikora ku bindi bihugu? None se ubwo ngubwo mu mafaranga azava hehe azaba yatujyana aho ngaho? Ngiye ko ndi umukenera, njye nta mafaranga nabona yo kuba nahaza, nta mafaranga nifitiye, njye ndi umukene." Ubwo umukobwa nyine niko yatangiye kuba yakigira uwa danger cyangwa se umuhatari. Abandi ariko bakavuga ati: "Njye ndi umukene, amafaranga sinayabona." Undi agatangira ati: "Mwebwe ntimukagire ikibazo, umuryango wanjye ni abakire ibya hatari, bya hatari. Buri kimwe bazakibaha cyangwa se bazayampa, njyewe nyine nzakibahereza." Ariko undi yatangiye kuba yakibaza ati: "Si uyu muntu amafaranga azaba yakuye he yo kuba yatujyana cyangwa se yajyana na bariya bandi ku nyanja ikora ku bindi bihugu?" Ubwo nyine ku nyanja zikora ku bindi bihugu uba wumva ko nyine ziba zikubiye, cyangwa se ku bantu bakunda gusohoka urumva ko nyine biba birenze cyangwa se binahenze. Undi rero yatangiye kuba yakiyemera, naho undi idore gutangira kuba bamubwira ati: "Yewe, Jiyawe Jiyawe rwose ni umukire, akomoka mu muryango ukomeye cyane, uno mukobwa ni umukire cyane. Rero kuba yavuga ati agiye kuba yaduhe usohokana aho ngaho, mugani ntabwo ari ibintu birenze." Batangiye kuba bavuga ati: "None se ubundi reka tukubaze, ni ryari uzaba waza nka chairman cyangwa se ukaza nyine nk'umuntu wahatari mu kazi?" Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Ibyo ngibyo bubicecetse, bubigize akabanga. Ibyo ngibyo nibamara kuba bava mu mahanga cyangwa se nindamuka mvuye mu mahanga, nanjye ibintu byose nzahita mbihindura, nibwo noneho nzigaragariza buri umwe uwo ndi we, nkareka kuba nagumya nabigize ibanga." Undi niko yatangiye kuba yabireba byose, ariko agatangira kuba yavuga ati: "Reka kuba wakigira uwo utari we, kuko ababyeyi bawe ndetse nawe ibintu byose barabizi, ntabwo kuri kwigira ari kuri. Yewe Jiyawe Jiyawe we, ibyo uri murigira si kuri." Ahubwo ngiye nakwibaza, ibi byose urimo urabikorera iki? Dore umukobwa nicyo kintu arimo aribaza, akibaza ati: "Gute urimo urigira gutya kandi umuryango wawe nawe uzi ukuntu umeze, ariko ugashaka kuba wakigira uwahatari, ukigira umuhatari kandi atari kumeze?" Undi niko yegeye imbere, atangira kuba yavuga ati: "Niko Jiao Jiao we, none urimo urashaka kuba wavuga ko hano hantu ari ahawe, cyangwa se ino nzu ari iyawe?" Ubwo nicyo kibazo nyine yatangiye kuba yamubaza ati: "Urimo urashaka kuba wavuga ko hano hantu ari ahawe, cyangwa njyewe ndimo ndabona narahaje mbere, ndabona narahaje mbere?" Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Niko wanga isi yawe, urimo uraburaga. Hagarika kuba waburaga aho ngaho, igabanya izo burage zawe. Wowe uturuka mu cyaro, uragaragara nk'umuntu uturuka mu cyaro. Aha hantu waba wahaje kumara mwiki, cyangwa se waba warahaje ukurikiye mwiki? Rekera kuba wakigira umuhatari, kuko hano hantu ntabwo wahinjira." Umukobwa nyine aramubwiye ati: "Ko nigeze kuba nahaza mbere, none ibite byawe?" Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Gabanya buragi, ahubwo ikintu nakakubwiye, muze twigiremo imbere. Imbere ntabwo mwari mwahabona." Ariko undi yatangiye kuba yavuga ati: "Se koko ni ibya nyabyo, ino nzu ni iyawe, cyangwa urimo urayiyitirira ngewe ko ntarimo ndabyemera?" Undi turi gutangira kuba yareba undi, ariko agatangira ati: "Reka, nta bintu byinshi mvugana nawe, reka, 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 wapi, wapi, wapi." Ubwo niko yatangiye kuba yababwira ati: "Muze njye kuba naberekamwe imbere ukuntu ibintu bimeze." Undi nawe yatangiye kuba yakurikira gake gake, pole pole, tayari tayari, baragenda. Niko yabazanye mu nzu mo imbere, ariko nyine undi aravuze ati: "Ko hano nigeze kuba nahaza mo imbere, koko ino nzu yaba ari iyawe?" Tayari tayari, gake gake. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye ubwira ko ino video urimo urayibona cyangwa se wayibonye iramutse iri kugushimisha, ntiwibagirwe kuba wakora kuri like." Ubwo nuko nguko undi yatangiye kuba yavuga ati: "Niko yesini we, urimo urareba hano hantu ukuntu hameze? Urimo urabireba neza ukuntu hano hantu hameze? Ndagira ngo mbe nakubwira ati ibintu byose Imana iba yarabikozeho bikaka." Abandi bagatangira ati: "Reba we, mbega mbega, ibi bintu rwose ngiye mbizi mu mahanga." Abandi bagatangira kuba bamubwira: "Tumva nkubwire, niba hari icyo wakunze muri ibi ngibi wambwira." Undi agatangira ati: "Miss Jawu Jawu we, ni ukuri ahubwo gumiza wowe twereke, ntabwo twari twanyurwa. Ikomeza udutembereze ino nzu y'igikura nkota y'igikoko, ikomeza udutembereze." Undi agatangira ati: "Muze aha ngaha mwicare, ibyo ngibyo murimo muravuga ni ibiki? Muze mwicare, mugabanye ubugambo, mugabanye umunwa." Itayari undi ni uko nguko nyine yaje kuba yabereka, agatangira ati: "Mwebwe icyo mushaka mumbwire, mwirekure, murarya ndetse munanywe, ikereka icyo mutarimo murashaka mwebwe mumbwire, ndabahereza, ndabahereza, ariko ntihagire umuntu ukora kuri ibyo bintu bidekoye." Undi nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Ntihagire umuntu ukora kuri ibyo bintu ibidekoye atica design, ntihagire umuntu ubikoraho." Ubwo yatangiye kuba yavuga ati: "Mu rugo bakunda izo design cyane, ku buryo wazangije birabababaza cyane, rero ntimubyangize. Reka nze mbereke, reka mbe nabasobanurira." Umukobwa ntumbaze ubundi ngo agamije iki, cyangwa se nyine ngashaka iki. Undi agatangira ati: "Se ko ugiye kuba wadusobanurira, ahubwo ntabwo biri buze kuba byakugora kwishyura bino bintu urimo uragirara? Ibi bintu igiciro cyabyo uraza kuba wabibona?" Undi agatangira atari ku wundi: "We wa munyacyaro we, urimo urashaka kuba wavuga ibi cyangaha? Wacunze umudomo wawe, wagabanyije umunwa wawe. Ibi ni ibintu biba byarakorewe imyaka n'imyaka, wowe ugatangira kuba wakigira umuhatari. Icecekere wowe, ubuzima ntabwo uzi ukuntu buribwa." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "None wampaye ahangaha, rekera kuba wakigira gutyo. Iyi fan cyangwa se nyine ino vandara, reka wenda tuyite nk'agahungizo, ikano gahungizo rero ndagira ngo mbe nakubwira ati ikano gahungizo ni aka Q, si byo se? Si aka Q? Urimo urabyibuka neza? Ibi ngibi rero ikagura arenga miliyoni 20. Ntabwo ari uko nguko bakihungirisha, uzabanza ushaka amafaranga mbere y'uko ukihungiza. Kubera ko wowe ntabwo ubizi agaciro kabyo, wowe kagura miliyoni zirenga 20. Ibyo ngibyo urimo urabyumva se?" Ubwo niko nyine hano undi yatangiye kuba yavuga ati: "Ibyo ngibyo se ninde ubikubajije? Hari ukubajije agaciro kabyo? Ibyo hari umuntu ubikubajije agaciro kabyo?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Iyo ni Q original, niba utari unanabizi, ihato kataza kuba kagucikiraho ukabura wabura yo kwishyura. Urimo urabyumva se?" Tayari ubwo nyine ni nkaho yamuvumbuye, yahise amubwira ati: "We, ko wicaye aho ngaho, ubwo uraza kuba wabona amafaranga." Yo kuba wakishyura izo ntebe zirahenze. None reba ukuntu urimo urashyiramo utwo dutafari twawe, ibite byawe. Dore noneho gutangira kuba yakabya cyangwa se yahabisha. Jiawo Jiawo yatangiye kuba yamubwira ati: "Wowe umenyereye kuba wakicara mu bintu bihendutse, ariko ibihenze ntabwo ubizi. Izo ntebe zigura arenze miliyoni 10, none wowe urimo urashaka kuba wazicaramo. Reba rwose uzangije. Se ubu koko wabona amafaranga yo kuba wagura izindi?" Umukobwa niko yatangiye kuba yamuhabye, undi agatangira ati: "We igabanya iminwa ahangaha, kuko ntabwo uzi ukuntu ibintu bikorwa, suzi n'ukuntu byahageze. Rero izi ntebe ntabwo ubizi n'izo mu rugo. Gabanya umunwa, gabanya umunwa." Itayari aho ngaho nyine niko yateguye icyayi, niba ari icyayi, niba ari igikoma, niba ari umuceri, ntumbaze. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "None ayo mafaranga uraza kuba wayabona se iyo kuba wakishyura bino bintu tugiye kuba twakonsoma, cyangwa se nyine ugiye kuba wakigira intiti ibintu utanazi? Wakitonze, wakitonze wa mukobwa, ukareka kuba wasuka nk'aho ari amazi urimo urasuka. Ayo si amazi urimo urasuka, ibintu birahenze. Njye nakugira inama yo kuba wakitonda, kuko se wabona amafaranga aza kuba yabyishyura?" Ubwo umenye ko uno mukobwa nyine yamuvumbuye, yari yabazanye ahangaha nyine kugira ngo abiyemereho ko aturuka mu muryango wa ye. Undi yamuvumbuye, ariko atangira kuba yamubwira ati: "Weye sini we, ibirahagije, iyi ni inzu yanjye, ntabwo ari inzu yawe. Rero ugabanya umunwa, gabanya umunwa, ino ni inzu yanjye, ntabwo ari iyawe. Urakeka se uri boss ahangaha? Wowe urimo urakeka uri boss?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yarakara, agatangira ati: "Niko Jiawe Jiawe, wikigira nk'aho urenze cyangwa se wikigira nk'umuhatari, ibintu byose biraza kuba byagaragara." Ariko abandi nabo bagatangira kuba bakibaza ati: "Si ibi ni ibiki birimo birajya mbere ahangaha ra? Ibi ni ibiki birimo birajya hano mbere ko byaducanze cyangwa se byaturenze? Ibi bintu biraza kuba byarangira gute?" Batangiye kuba bavuga ati: "None se si yawe, ibi bintu ubizi gute? Ubundi hano bya runo rugo ubizi gute?" Ubwo nyine batangiye kuba babaza Iwanga si yawo ngo ukuntu yabaza ibintu bya hano muri runo rugo. Undi byamucanze cyane, dore nuko nguko yatangiye kuba yareba ibintu birimo biramurenga, bikamucanga cyane. Yewe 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 yewe, undi yatangiye kuba yavuga ati: "Hoya, ntago ari ukuvuga ngo ndabizi, ibintu by'agaciro nzi kubiha ibintu by'agaciro nzi kubihereza agaciro." Undi agatangira ati: "Ceceka aho ngaho we, nta kintu na kimwe wakigurira, n'agashenete ntiwakigurira. Namwe rero muceceka aho ngaho cyangwa se mbasohore ibyo nari nabazaniye ntabiberetse." Abandi bagatangira ati: "E kabisa, reka twitonde, mugani utaza kuba wadusohora." Undi agatangira ati: "Muze kuba mwakitwara neza, bitari ibyo ngibyo mushobora kubuza kuba mwababarira muri bino bintu mwigira intiti. Rero mutuze, kuko ababyeyi banjye ibi ngibi ntabwo babikunda byo gushaka kuba mwakigira uko mutari. Mwiturize mwebwe, mwicecekere." Undi yatangiye kuba yabireba, akabireba neza, ndetse akabireba neza. Undi agatangira kuba yavuga ati: "None niko sini we, urimo urashaka kuba wakigira gute? Igute waba uzi ibintu byanjye? Igute waba ubizi wowe uzi agaciro bihagaze?" Dore gutangira kuba yakikina. Abandi bagatangira ati: "None se ubundi koko ibi ni byo by'agaciro byonyine murimo muratwereka aha ngaha? Twebwe ntabwo ibi ngibi ari byo byakatuzanye aha. Mutwereke ibyo mwatuzaniye aha, mureke kuba mwatwereka ibintu bitari ibi ngibi, ntabwo tubishaka." Undi agatangira ati: "Reka njyewe mfite ibintu byinshi by'agaciro, si ibi ngibi byonyine, ibintu mfite byo ni byinshi." Abandi ati: "Se ni ibihe nyine? Twereke mukire." Abandi bagatangira atari itonde, aratwereka. Undi agatangira ati: "Mwebwe mwibitindaho ibyo ngibyo, mwibitindaho, ibintu byo ndabereka. Noneho muzi ngiye kuba nagira ikintu nza kuba nabereka mu kanya. Dore ino modoka iri mu igaraje, rero tugiye kuba twareba imodoka, dutembere, ibintu byose turaza kuba twabikora. Muzi tugende tujye mu modoka yanjye mbereke utuntu nikore, ukuntu utuntu tumeze." Umukobwa arimo arikina nyine, yatangiye kuba yavuga ati: "Muze njye kuba nabereka ikimodoka cyanjye cyangwa se imodoka yanjye ukuntu imeze." Dore ni uko nguko nyine yabatembereje ngo mu rugo iwe, ariko ikintu wamenya ni uko Sini yameze nk'aho yamuvumbuye. Abandi baravuze ati: "Va mu nzira we, va mu nzira." Tayari bakagenda bamusunika, ariko nyine ari kumwe na mushuti we. Yatangiye kuba yamubaza: "Tumeze neza, umeze neza? Ngwino tugende tujye kureba icyo gikura nkota cy'imodoka, ngwino tujyane." Umukobwa ariko nta bintu byinshi byo gupanika, nta bintu byinshi by'akavuyo, uwo ari poza arihagarariye. Idore abandi ni uko nguko batangiye kuba bagenda, ariko undi nawe yararanganyije amaso ahantu arimo arajya, ukabona ko birimo biramutungura, niba atahazi, niba ahazi. Abandi batangiye kuba bakibaza ati: "Ko hano hantu hakonja we, aha hantu harakonja, mbega ubukonje bwa hano hantu we!" Ubwo niko abakobwa nyine batangiye kuba bakibaza ati: "Ko hano hantu hakonja we, none se ni ukuva na kera cyangwa nyine ubu ngubu nibwo hakonje gusa?" Undi agatangira ati: "Ntago mba mbizi." Bagatangira ati: "Niko Jiao Jiao we, gute se uba utabizi kandi ariho inzu yawe iba? Ibyo bintu uba utabizi gute?" Nyine barimo baragenda baganira, undi agatangira ati: "Ntago mba mbizi." Ubwo nuko nguko Sini yatangiye kuba yamubaza ati: "None gute utabyibuka ase, ko wagira ngo nta nubwo urimo uribuka inzira y'aho imodoka yawe iparitse?" Ubwo niko nyine yatangiye kuba yamukorogoshora. Abandi batangiye kuba bamubwira, cyangwa se umukobwa yatangiye kuba yamubwira ati: "None se wakoresheje GPS ukamenya ahantu haba hari igaraje? Niba utarimo urahibuka, wakoresheje GPS ukaba wamenya ahantu imodoka yawe iparitse, sibyo byaba byiza?" Ubwo niko undi batangiye kuba bamukorogoshora, kandi arimo arashaka kuba yabiyemeraho, ariko agatangira ati: "Oya, umushoferi wanjye araza kuba yadutwara, ntago ngewe mbizi neza ahantu aparitse, araza kuba yadutwara ahantu turi." Ubwo niko nyine umukobwa arimo ariyemera cyane etayari. Noneho ikintu gitangaje, nta nubwo azi ahantu ari. Ubwo abandi barimo baragenda bamukuramo, cyangwa se bamukuramo amakuru, bagenda bamureba gake gake. Niko bavuze ati: "Se none birarangira gute, cyangwa se biragenda gutera?" Ubwo niko bakomeje barimo baragenda, ariko umukobwa yabuze ahantu hari igaraje. Yatangiye kuba yakibaza ati: "Igaraje ndarikura he? Riri hehera? Igaraje riri he?" Umukobwa nta nubwo azi kano gace. Bakiri aho ngaho, dore hari imodoka yahise ihagera, ibanza ari umushoferi uje kuba yamureba. Dore yatangiye kuba yakimwenyuza, cyangwa se kuba yakisetsa. Dore uwari uhageze yari Rini. Rini ni uko nguko yafunguye, atangira kuba yahamagara ati: "Si yawe we, urimo urakora iki ahangaha? Ni ukubera icyo uri ahangaha? Urimo urakora iki ahangaha?" Ubwo uwaje ni Sini nyine, nako ni Rini. Yatangiye kuba yavuga ati: "Miss Jiao Jiao yashakaga kuba yatwereka imodoka yiwe y'akataraboneka iri mu igaraje hano, niyo twari tugiye kuba twareba." Undi yatangiye kuba yakibaza ati: "Igaraje? Igaraje rihe se? Igaraje rihe? Ahangaha nta garaje rihari. Reka reka reka, ahangaha ni abaturage bahatuye gusa, nta garaje rihari." Ubwo undi niko yatangiye kuba yareba, n'undi nawe akarya indimi nyine. Baramubwiye ati: "Nta garaje riri muri kano gace, reka reka." Dore nuko nguko yarebye ati: "Iki? Baramfashe, baramfashe!" Tayari yarafashwe, yarafashwe, yarafashwe. Ubwo niko yatangiye kuba yamubwira ati: "Wabyumvishe se ko nta garaje? Igaraje riri mu burasirazuba. Ibyo bintu urimo urabyumva ko igaraje riri mu burasirazuba ra, cyangwa ntabwo urimo urabyumva?" Ubwo niko umukobwa nyine bamukuyemo amakuru, cyangwa se nyine babyumvishije ko nta kintu kimurimo. Undi nawe yatangiye kuba yavuga ati: "Yego yego, kuko nari mbizi, nari mbizi, nari mbizi." Nyine yatangiye kuba yakikina: "Ariko nari nababwiye ko n'ubundi umushoferi wanjye ari buze kuba yantwara. Sinari nabibabwiye se ko n'ubundi umushoferi wanjye ari buze kuba yadutwara? Mwebwe rero mwitonde, igaraje nzi aho riri, ni uko ndimo ndagira ngo umushoferi wanjye ari buze kuba yadutwara." Nyumvira kuba yakikina. Ubwo niko yahise atangira kuba yavuga ati: "Ahubwo iby'igaraje tubisimbuke." Undi agatangira ati: "None duhite tujyahe nitumara kuba twabisimbuka? Turahita dukora iki nitumara gusimbuka ibyo ngibyo?" Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Reka ducanga, nta ribi, reka ducanga, igaraje niho riri." Undi agatangira ati: "Igaraje riri aho? Eko nkeka se ko riri hano? Ahubwo riri muri ino nzira, niyo turi buze kuba twacamo tukagera ku igaraje. Aho ngaho ntago ariho rihagera." Undi nawe agatangira ati: "Yigo, uko noneho uko urimo urabivuga niko bimeze, uko siyawe arimo arabivuga niyo nzira." Undi agatangira ati: "Ariko ubundi wanga siyawe, ubundi urakeka uri igiki? Urakeka ukora ibiki? Urakeka ko we wakihindura umukire, cyangwa se wowe umuturage nkawe wamenya mu nzira z'abakire, cyangwa se mu gace k'abakire? Urakeka ko umuturage nkawe wamenya mu gace k'abakire?" Umukobwa nyine gusuzugura cyane, yatangiye kuba yamusuzugura, akamubwira: "Turakeka ko umutindi nkawe wahamenya?" Undi agatangira ati: "Cyane. None se niba mpazi mbure kuba nahakubwira? Njye ndimo ndahakubwira nk'umuntu uhazi. Rero sinshaka kugira ngo mbe natongana nawe, kuko nyine nubwo ari mu rugo iwanyu ushobora kuba wahibagiwe. Niyo mpamvu ndimo ndakubwira ati ni iriya nzira. Kandi se byahehe?" Umukobwa afite ubwoba nyine, barimo baramuvumbura, barimunyuzamo gake gake. Ibyo ari byo byose banze yari yatiye n'inzu. Ubwo Rini yatangiye kuba yavuga ati: "None se isi yawe, waza nkagutwara se? Niba nta kibazo, waza nkaba nkaguhereza akarifuti nkagutwara, niba nta ribi." Ubwo n'abandi barimo barabireba, ariko bano ni babandi baba bavuga ati ni inzozi za buri mukobwa kuba uno musore nyine yagusaba ko mujyana, cyangwa se yagutumira, ariko umukobwa we yaba yabiciye amazi. Tayari dore niko yatangiye kuba yareba Siyawu, agatangira kuba yavuga ati: "Nindamuka ngiye, ibintu byanjye byose baraba batangiye kuba bagenda babimenya, cyangwa baratangira kuba bamenya, ibagende bancisha mu ijisho. Ariko ntabwo ngomba kuba najyana nawe. Reka reka, ntabwo ngomba kuba najyana nawe." Yahise atangira kuba yavuga: "Turakoze cyane, Mr. Lin we, ariko uyu munsi ntabwo ndi buze kuba najyana nawe, cyangwa se ntabwo njyana nawe uyu munsi. Wapi, tuzabikora ikindi gihe. Ihi, hoya, reka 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 reka." Umukobwa niko yatangiye kuba yavuga ati: "Reka nze, ahubwo ngiye kuba ndi kumwe na Jiao Jiao, niwe wadutumiye." Undi nawe agatangira ati: "Ntabwo ari bibi, nta kibazo, mukora ibyanyu, ntabwo ari bibi, mwikorera ibyanyu, ntabwo ari bibi, mubikore." Ubwo Jiao Jiao yatangiye kuba yabyumva, agatangira kuba yavuga ati: "None se ngewe koko ubu ngubu sinabibyaza umusaruro ano mahirwe ra? Uba ano mahirwe sinayabyaza umusaruro?" Ubwo nicyo kintu arimo aratekereza. Ntumbaze ngo amahirwe ngo yabyaza umusaruro ni ayahe. Undi yatangiye kuba yavuga ati: "Nta ribi, ubwo naho ubutareka ngendo." Undi yatangiye kuba yavuga ati: "None se waretse ngewe, niba yabyanze rata tukijyanira?" Nyumvira, wa mukobwa nyine yatangiye kuba yavuga ati: "Reka tujyane." Undi ahubwo yahise afata imodoka, ahita ayifunga. Agiye kuba yayifungura, tayari imodoka irafunze. Dore niko yarebye, atangira kuba yareba nk'uwari ibiryo by'umwana. Bamusebeje uko nguko, imodoka barayibana. Reka mbe nakubwira ati: "Inshuti yanjye, akuyu munsi ni uku nguku tugasoje cyangwa se tukarangije. None se ubu ngubu twabigenza gute? Tuzakomeze ku munsi w'ejo, turebe agace gakurikiyeho." Mbere y'uko tugasoza, reka mbe nakubwira ati: reba neza niba warakoze kuri subscribe. Niba utarayikoze, ube wayikora, ujye muri comment utubwire ko ino video wayibonye cyangwa se urimo uyibona. Iramutse iri kugushimisha, ntibagirwe kuba wakora kuri like. Akandi gace ni ku munsi w'ejo. Ndabakunda cyane, bye bye.